우리 무치래 샤카쿠티가나 니미녀니 무치래 우리 무치래 Mano, queira, mano, o único betinga, mano, tu nada de guter a história, mano. Chave de ouro, ele é um enago, como dizem. Quero, mano. Eu sou guia com betinga, diria, mano. E chua, mano. Então, na hora da semana, o mundo tinha de curir. Ah, você gatou de um bimbrão que tal. Você vinha de uma coisa, tipo de curir. Não, você não tem que ir. Ele tem que ir. Ele tem que ir. Paria, ele tem 1 milhão, né, amanhã. Joga, mano, joga, não dá pra ele curar. Ali, mano, eu tô com uma mão. Como a gente vai. Você me põe na puta, tudo em moriça, só de amanhã. Iyo miteto y'ubuhinji tugera mu kazi tugakonja aho ushaka kudukanja nyoni nyinshi nyoni nyinshi aya rwose itingira iki nka kicana da mbeko umwana mbeko umwana akabakire barya neza koko ko siryaniga mani yaniga mani kiranyendira yari yakoko bira nibiki umwe muswita nakibi yakirebye mani kuva kare Reka nabari yabinze mani kuvuga. Ntawe si twajya kuvuga Debora urumva. Ariko kaduheze. Kabikabigera kimibonko gatumbone mami mahi uri supu ko bantu uri somo warangoye nubwo nageze mu bapfumu ngwe deza. Ndi bona ngira hiri gihe we yo salam pati. Ose salam salam ibicyo. Ubwira ko muvandimwe wanje we so bumba zibiki. Yo bro umva ngubwire wakintu. Hano nkufitiye diri guruka. Ay kareka reka nta diru nshaka kugirana nawe. Wose fite diru wakintu. Diru bwoko kise kandi wenda kuzi nta gahunda nje nagirana. Noneho wanze zose ariko iyo munsi yumve wakintu. Hano nyimuzimbi. Ako se none se tsangano nkubwire bro. What? Ako se pati nuko guko sigaye warambereye koko. Diru yatanje wakintu uyu munsi. Diru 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 zawe ni bwoko ki? Uyu munsi nkufitiye diru none. Nta diru zawe nshaka habe na gatoyo. Pati uyu munsi nkufitiye ikiraka. Cha danje kimwe kitabaho. kitaba hari kuba wose gute kanumva ugiye kukindanje okay nyine wenda nari nkabije ariko kigiye kubaho uyu munsi ahubwo wowe uri tayari kugiko bagumanizo ngirwa birakazawe ngiye birakabyawe narabikarabye do suzongera kubimbona cyabira ko umuntu akora yarangiza gahembwa merci gumana nyine pati uruhamo sibi ugize ngwi uruhamo rwose birabyararangiye nagiraga ngo dutangirane gahunda nshya n'umwaka mushya sibyo se nyumvira yeye ngo byararangiye byarangiye se byarukunyambura cyangwa ukeka ko ririya deni wanyambuye njya ntiyibagirwa uko ndyamye sirya yimva mu mutwe njya kumva nkumva ririmo rirambwira ngo byuko ujya kunyishyuriza byuko ujya kunyishyuriza none ngo byararangiye mana reka duhindure page n'ubundi ibyo bintu byararangiye kandi gukomeza tubivuga nta kintu byatumarira umva mwibwire rero sibyo niyo twanabireka ntabwo byakuraho ukundi imideni ugize ngo ideni ry'uko nagukijije inda yenda kukwiyicira wowe uzayo yishyura yesu we ariko mbega inda ahubwo tuvuge ibintu dusubira ibindi mbega inda yanabonye gwe cya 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 nubwa mbere njye nabonye indaya iricanga iricanga ko yicanze yaricanga canze kugeza ubwo imyenda yayo yazamutse ntiyabimenya ugize ngo mbega abudomino nabonye ifite ubonye ngo indaya kurusha abudomino ari wowe kuba siba siporo ndiba yesu we haburaga gatongo kubitwa na za sokoto na mawashindaki do ndabira hiri ese wa tuje ukareka guhuragura ibyo bigambo byawe nibyo ngibyo ninde ubu bikubajije ibiki Oya ngende kuravuga ngende kuravuga. Ko kutavuga ko nagakingirizo ukoresheje na karaga kupona. Ahubwo n'ubu ngubu n'uwakishwa. Ngende kose uyibanga n'icyo wibagiwe. Ahubwo n'ati cyangwa kuvuga ko ngende mbanze mvuga subira kambanze mvuga ibintu. Uvuga iki? Urindaye. Yesu we. Ese mwana watuje kushobora kuza no kuneza abantu. Kuvuka kaka kaka none ngende kangubwe se. Ok sino ngiye bo sino njya kuvuga sibyo. Ako n'ubundi urindaye. Ubuko kareka sinapfa kukwizera. N'umuntu mugira tsezeranya ko ninkurekura. Nta kintu uri buvuge. Sibyo. Nonge mvuga spe. Sinjya kuvuga. Ngiye bose sinjya kuvuga. Akuri ni ndaye bizobereye muri aha. Ubonye ngo urye ndaya uyambure nurangiza na idi. Uri mu professionnel byo. Mu professionnel iyo hako wasaje zibaho nga ibintu uri kuvuga bihagazeho. Noro sinjya kuvuga. Sinjya kuvuga. Ngiye none none njya kuvuga uyu muntu uhita ufungisha kurusha. Akuri imbeshu. Umva kandi urongi. Si wambwiye ko ninkore ko rutongera kuvuga. Okay okay. Okay. Noneho ngiye gusonja kuvuga sibyo sinongera penda nabigusezeranye uri indaya mwana mwana ntabwo nongera kuvuga mana uri gurumura raniga mwana ngiye sinongera kuvuga sibyo ndakurahiye sinongera kuvuga ndabyemezwa n'iki kutongera kuvuga se ugeze umva vuga mwana ko cyane guteye imitezi kira kira ngiye no subwi kutangiye kubivuga kandi okay sibyo ngiye bona none wongera kumva nzanye utwo tugambo sibyo numva hari nakagambo nakamwe nzanye uwo muntu uhita ufungisha kurusha ngiye ndabikwemereye uhita ufungisha kurusha nwangiza ushyireho na kore Sahubwo nacyo niwongera turabipfa karatari cyo naguhamagariye. Akuri ni ndaya y'insirimo. Umva kandi. Okay, none reka nkubwire sibyo. Njewe njewe. Sinongera kuvuga ndabikurahiye none nge sinongera kuvuga kandi ngenda nabisinye mu kirere sinongera kuvuga sibyo.
ahubwo se nari nibagiye kukubaza ko wanamagaritse nari nigiye mu kandi kazi ntunambire n'ikintu wancakiraga na amaho ubu ngubu nari nigiye guhiga mana igihumbi cyo kurya none nta rubwo umpaye umbwiye ibintu nje gukora ahanga mbwire vuba vuba cyangwa niba bitana hari nje nikomereza nari kubikubwira gute se kandi ubawazanye ubuntu bwo bugambagamba mba nazi nantu wakuye umva rero nkubwire ufite gahunda ishyushye irimo n'ibiceri byatanze uri tayari ukuri iyo divi iyo gahunda kuvirimo ibiceri nyirimo ntarana yumva pe rwose ngiye no mutwe no mubiri wanje byose ngiye nyirimo umva kandi kwa gukunda amafaranga kwawe ubu se usanze ari ukuroga abantu nabyo wabikora karikarika njye akazi ko kuroga njye sinagakora pe do ndarahiye ngiye sinagakora kandi abizi nawe ntago wakamereza rwose ntago wankoresha akazi ko kuroga abantu gusa none waba ukubita indaya ukanazambura ukabura kuziroga narimbajije n'ubusa okay none ngiye mbwira tutu ntacyo none wowe mbwira nge nditari nditeguye gukora ako kazi tumbiye mbwira umva rero nkubwire hano gutya haciye umwana mwiza cyane w'inzobe namukunze pe ku buryo nashyiraho n'ibya mirenge ariko ikibazo cyanjye sinzi gutereta nshaka kugutumuka mu nteretero zarya cyangwa se zacamo ewani na miliyoni ndayishyiraho icyo nsaba cyose ndakiguha ese mama rata niyo mpamvu wikundira inda kuko zo si ngombwa ngo umuhanze muntu ateretane ugize ngwi nari nkatangaye rata kuko ibyazo zo ni papa ugahita wikomereza ariko nacyo uri n'indaya y'umwana mwiza nyato kuko se wagiye wumva neza ikirakura gikura cyangwa ntabwo gikura mbwira niba utagikura njye nishakira abandi bantu okay sorry boss sorry rwose ibyo gusa njye nditari gukora icyo kiraka sibyo njye nditari kumuterita uwo mukobwa byaba na ngombwa njye nkamuteritana na nyina nkabakuzanira urumva bombi ukihitiramo kuko ni ukuvuga ngo nimbura mukobwa ni mwiza bivuze ngo nyina wo ni mwiza kurushaho sibyo nta nyina nshaka njye ndashaka umwana ugende umuntu mvugaho utuntu twiza ubundi ngo ibihumbi makumyabiri ibihumbi makumyabiri ni bike rwose kandi ndibuze kubona akoresheje ubwenge bwinshi sibyo basi ndongeraho bitanu ariko ubinkorere oya nayo ni make rwose gusa nacyo sibyo ariko kanumve urongeraho n'akantu ko kunywa urabyemera kuri bukangurire nako ntacyo naryo ndarigura apfa aho ni sawa nanjye ndaza guhita ndinyinyira wowe genda unteretere neza nk'uwiteretera uri kumva nibiba ngombwa ndakuba kabiri n'ibyo nakubwiye nguhereze n'ibi uyu nguyu wambaye ikanzu y'umutuku uno w'inzobe irukankasa nuriye humura rwose nanjye nitwa ruteresi n'ibintu arimba ndazana na mwikorera sibyo nko gutereta ni ibintu nzoberewemo ngenda bizi neza ko mfite impano mu gutereta urumva ngenda guteretera urumva bikurenge dore ko hano byanakunaniye ariko urabizi sibyo urabizi kuko ngiye kugira ngo mvune noneho ubushobozi mfite bwo mu gutereta sibyo ngiye bona anatereta umusozi ugasanga ubundi kubera urukundo wonyine ubundi ufite uwo musozi sibyo si n'ibyo ngibyo uramuka gusa uvuze ngo nguce hano hepfo ngenda mu guteretera urumva ntibera ngombwa n'inzu iwabona interete nawe izi wayo sibyo cyangwa ngiye interete na matera arara niba ngombwa nayo ayizane mu mubane no muri icyo cyumba cyawe nyine tu sibyo hako wumva ko icyo kiraka ngiye ukimpaye waba witeganyirije wumva dore nyine nguriya ngo utunyuriye nyine uri kugenda agenda mu interete gusa nizera kuza kunyishyura atari bimwe byawe kuko wongeye kuzana ibintu byo kuza kunyambura walayi nahita ngukonesha ponseze noneho ubyumve ko ngenda n'abahagarika ihute dore nguriya wani ihute kandi ihute vuba humbura ntabwo ndi bukwambure pako ako bose uri n'indaya hatari ubuse uretse purisire ejo bundi noneho bakakanya ntihari ugeze ugize ngo ako nibagirwa vuba nibutse ko ari ngenda saa bose nkunda reka nze mbigukorere nta kuko kakora ko nawe usibwire gudu life n'akazi kikashyira sita we wangwa de niko ushaka kumpamagara nk'akabwana k'imbwa ndarengana nyine gusa hari umuntu wari ukunumye hariya inyuma nyine tu umuntu ukunumye se anshakaho iki kandi simbeze neza araturebye nyine nanjye ntabwo mbizi dore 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 n'uriya uri inyuma yanjye urwo kunumyeho ye uri hano kiriya urasa arambuze iki aranshakaho iki dore ni kiriya kiri inyuma nawe ujye undebera urebe ukuntu abantu banataye ubwenge nagiye kumva urumva kivugishwe ngo cyanagukunze ujye undebera na ruriya rusura rwawe rw'urukara yewe kuko rutagira n'ubwoba ngo rwakunze ngo ako gatahe kawe n'iki rutanarebye n'ukuntu rusa koko tutabeshye wowe wabona kiko ngo yakundana n'imarage tutabeshye wande wese imarage gusa ntihivugire agata ubuse ko ari umuntu uretse ndabananiye ukuntu usa nk'abikeya urabona tutabeshye wasa n'imarage ariko urarasa nk'akikunga mbonesha umwanya ndigendeye kiwe nagenda ndaba nkumbye 25 we naba ndikuye amata ku munwa kiwe mbigenje ne kanze nkwereke ukamva nyine ngo ubwize ukuri ntanakubeshye sibyo uriya muhungu afite amafaranga menshi kuri uwo mubona kuri pe wowe ndawe nimunakundane n'ubwo agukunda ariko wiwe umwemere gusa mukavugana byonyine kuvugana
araguhindurira ubuzima kandi nge ndi kubikubwira wewe mwemere gusa muvugana to ureka ataguhindurira ubuzima nge ndagona kudana kirya gihungu ba rwose namanze gukundana nawe ahubwo kundi kufiye afite kufiye hatari se umfasha urire rwubaza ikofiye nkikandika ni nkimfundiko za rwatubye cyangwa manzi tiere ubaze ni bidakandika ahubwo ndakubaza ni bidahinika niba afite menshi kumura rwose ntihinika ntihinika pe urumva ahubwo reka nge ndi mukubwirire urumva kuko byonyine muno kivugana ibihumbi byawo 20 ububyinjije kandi kiri kintu muravuga kandi sinakubashya ndi umuntu w'umugabo serious sha nimba ari byo ndetaye kwa mukuraho kangende gato umva sawa nacu bigenze gute se mwana ko mura mwana atindanye umva shangiye uranyinisha nge nakubwiye ngo ngende ruterese urumva aho nkaragiye imitoma iri hisha se umva se sha aha ngambwira bigenze bite nyine nkinaje ndamubwira nyine ukuntu uri umusore mwiza urumva ukuntu nta n'umusore wundi musa urumva ufite akazi keza ukora ahantu heza ukuntu wiyubaha ikindi nungira ko nasenga kuko buri abakobwa bakunda abahungu basenga aha kurangasha noneho ugenda guhe nimero ze za telefone uzuzinzaniye umva kangiye gusa wumve ko ibintu byamvu niri buze kongera ibihumbi bitanu sibyo genda noneho nake cyane nibicamo ndayago nkuko wabigenje mbere umuri byo sibyo umbwiriza rwose sibyo ngenda nagiye bigenze bite se ko watinze aha natinze ndi kumusobanura ukuntu uri umuntu wangu uri umuntu ukazi urumva ukuntu uri umukobwa wiyubaha ufite agatayi keza urumva uri inzobe yahatari wavuye muri Miss Rwanda ko bizi hanze urumva ko atayi yawe nta handi hantu yayibona ko ufite ikibuno cya OG nyine nibyo ngibyo natinze musobanura ahubwo nyine wahise ambwira ngo wake nimero zawe ngende nzi mushyiriye ubu se umuntu isinya kanimero aka kanya turana navugana baraza kuza kuma ku mafaranga ngende mubwira abanza yaguhe uze nguhe nimero yimuhe wowe ntugira ikibazo rwose uri yafite amafaranga menshi cyera wabanye urumva yabura amafaranga guhereza ayo ushaka yose ara yaguhereza kumbe nijera wabanki wawaranyijije pe ese bwo mbeshyura mu karita sumu kwa feri ngo nijera wabanye ariko nakintu ubundi nawo n'umugabo ari yiranja bamuvuna biramureba ngende umubwira mpa nk'ibihumbi ijana nonaho ndahita nzi muhatu yakasa ni mana yanjye ngo ibihumbi ijana kuri mu kwa feri arayavane he ariko yakiyemeje agomba kubishaka ayo rwose ni makeye yarahitse araza guhita nayo kuba kabira yaguhereza apo ubwo rero nambe nk'ibihumbi 200 ubwo nacyo reka ngende mubwire arahita yaguha ubwo araza no kugura bakamu sibyo none bigenze bite se mwana asigende ngiye nakubwiye ngo mpa ibintu ngiye nagiye mu rwose bigwa bigomba kurya nta gutatse dore nakugize marayika mu isi nawe urumva ahubwo yina rambwe ngo kugira ngo agoreze nimero ze kuramo ibihumbi nyine 200 tu cyangwa data we umukwaferi nkanjye se amafaranga none ndayakura ubwo se wamubwiye ko nkora iki kugira aho nyakayo amafaranga nyine namubwiye kuri jera wa banki urumva kukitabuze kuri uhora amafaranga sibyo mwana kandi wibuka ko ariko wambwiye nzo se wambwiye ngo nirarire namubwiye byose nyine ko ufite amafaranga urumva ufite imodoka nziza ufite amazu meza nuko bwa wankoze ubu se ko mfite cyatanu ubwo biravamo ugize ngwi ngaha nacyo genda umubwire muri icyo cyatanu guhize nimero cyo kumfa kujya kumubwira gusa sinzi nimba ari bubyemere sawa nacyo ariko gusa none aya mvuga ngo njyanye cyatanu se yarifata gutera muziki kanza nkwereke urayazanye se wapi nyine rambwiye ngo nkashira abanyi ngo kugendana amafaranga ntabwo ari sawa ahubwo bibaye byiza nyine yagusimira nka sheke sibyo ukazigenda ukibikubisa ni nabyo biri sawa apo byo nabyo ntacyo bitwaye genda umubwire ahise niyinzanire ndaje bose cyatanu aracyanze kereka ngo byibura umpaye nka bitanu fata nyine niyo nari mfite imbere n'inyuma ntacyo yafata nyine ugenda guha izo nimero nose nagirane saka ngende umfa nyine aranambwiye ahubwo ngabonye kugoreza sheke byonyine bitanahagije ngaguhaye n'ikibanza cyafite mu irebero ikindi nyine ngakwemerera n'akamodo ubwo wenyine kugenda mu bivugane yo disi umugabo ni uwo nguwo genda umubwire ngo n'ubukwe ndabwemeye ibintu byose ashaka ndabyemeye ahubwo genda umubwire aze hano twivugane nirengeye kugutuma kandi aze nzaniye n'iyo sheke bose rero feri nkuko nanegiye mujye mbikubwira nyine tuyose irarangiye sibyo umwana yemeye ibintu byose yabyemeye no kunda nimero araziguhereza ariko arambwiye ngo aragenda zikwihere hariya sibyo aho kugira ngo ugende urabanza unyishyure amafaranga yanjye wari undimo ubundi ugende ndabyemeye uruteresi koko pe ngakira amafaranga rero twari twavuganye ugende ni ukuri ko imana urakoze mu bagabo tumenyanye aka kanya niwe mugabo ni ukuri araguheza sa bose nyine tugenda nawe rwarisa bose yihute nyine wigerereyo gerayo gerayo ndakuhimye nawe nibashake bakuvune nakubwira iki wari waranyambuye shyira ahangaha nimera aha shyira hano ko nta kimwe anyemereye sheke n'ibyangombwa byiza umwanyemereye inka yanjye mubi nataramye ibyo nabyemeye rya kubwira muhungu uriya muhungu namuhaye cyatanu aragaruka muhereza ibihumbi bitanu ibyo ngibyo uri kumbwira ngo ibiki n'ibiki ntabwo ibyo ngibyo nigeze mbivuga ngewe ngo sheke umukwafu wamyemereye sheke unyemereye n'icyangombwa cy'inzu nako nta kibishyira hano gira vuba ndakodesha nkanogosha nkasoro nogosha munsi yanjye
ngo sheke nagurije aba banke kiretse nimba ndijera wa kwa feri yange nkoramo ariko nabwo ni umukozi nk'abandi shira hano ibyo mwanyimereye cyangwa umbwire mwihumureho ku mwanya wange nataye hano muza kumbwira ubwo busabwa nyi bw'amagambo impamo y'Imana ya mafaranga ntayo mfite umva yo umbwire wa muhungu umwanya wange maze naye hano ibyangombwa nyibyinzu wanyimereye ko nake wanyimereye sheke mwanyimereye nutabimo ndahita nkwereka ku mwanya nge nataye hano atari uwa gupfa ubusa ibihumbi bitanu byange natanze nimero zose ndasabye zibone hano What? Yes, way. Running in Horesha, Wamakazu. I'm going to go to the house. She what?